nel tuo io che discorsi attuali per la Camera io si fa carriere un anno alla rinzeto di Tesaretta di Tegu Zimutecano e ne può va la di Muguru la paruassia Nyamata e cosa si vede ma io muri Muhango e ne può amese un anno va Cristo Abandime nanjye ndabasuhuza mu izina rya Yesu Kristo Yesu Kristo akuzwe mu izina rya Nyakubahwa Minisitiri umwe w'Abanyarwanda ushinzwe imibereho y'igihugu mbanje kubashimira ubutumire muri iki gikorwa cy'urugendo rw'isanamitima uyu ni umwanya kandi wo gushima cyane ibikorwa byiza kiza gaturika biza ku banyarwanda muri gahunda zayo zitandukanye uretse gahunda y'iyobokamana kiza gaturika ifite kandi ibigwi byinshi mu bikorwa by'uburezi iterambere imibereho myiza y'abaturage by'umwihariko yagize uruhare rukomeye kubanisha abanyarwanda no kubomora ibikomere byatewe n'amateka mabi na jenoside yakorewe abatutsi mu nshingano za minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mbonera y'igihugu imwe niyo gushyiraho kumenyekanisha no gushyira mu bikorwa ingamba zerekeye gufasha kubana neza hagamijwe gukiza ibikomere bituruka ku kugoreka amateka y'abanyarwanda mu ngamba zifasha minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu kuzuza iyo nshingano ni ugukorana n'abafatanyabikorwa batandukanye mu ngeri zose harimo kiliziya gatolika harimo n'imiryango itari iya leta n'indi miryango ishingiye ku myemerere amadini n'amatorero kiliziya gatolika rero ikaba ari umufatanyabikorwa w'ingenzi mu rugendo rwo kubaka ubumwe n'ubudaheranwa umuryango nyarwanda amateka yacu yagize ingaruka zikomeye cyane umuryango nyarwanda nko mu bushakashatsi butandukanye bwakozwe bagaragaje ko uburemere bw'ibibazo by'ibikomere byatewe n'amateka ndetse na jenoside yakorewe abatutsi bigaragara cyane cyane mu bagize umuryango nyarwanda muri rusange bigafata intera nini mu barokotse jenoside yakorewe abatutsi by'umwihariko bikagira ingaruka zikomeye muri 2008 ikigo cya leta gishinzwe ibigo by'ubuvuzi cyitwa RBC cyagaragaje ko abanyarwanda muri rusange bari bafite agahinda gakabije muri bo abarokotse jenoside yakorewe abatutsi iyo bagize igice kinini hakurikiraho urubyiruko rwari rufite hagati y'imyaka 2018 bagaragazaga ihungabana rituruka ku bibazo by'amateka undi muryango wa Unity Club duhaye urumuri ubushakashatsi wakoze muri 2021 ugaragaje ko ikibazo cy'ibikomere gihagaze mu rubyiruko mu byiciro bitandukanye hari urubyiruko rutazi inkomoko yabo ihungabana ryari hejuru cyane hafi ya bose bagaragazaga ihungabana hakaba rwarokotse jenoside yakorewe abatutsi hakaba bavutse ku babyeyi basambanye ku ngufu abavutse ku babyeyi badahuje icyo bita ku bwoko n'abavutse ku babyeyi bakoze jenoside nibo bagaragaza
ndabona ntihebe namwe urubyiruko rwose rwa nyuma ya Jenoside n'abaguze nyuma ya Jenoside mbega yuko bafite ihungabana rikomeye kandi ayo mateka batarayabayeho ariko nabo ingaruka za Jenoside n'amateka mabi yabagize ingaruka ibyo binagaragara muri raporo y'ikigo cya Caraes Sidera yakozwe muri 2022 umwaka ushize igaragaje ko ubwiyongere bw'abafite uburwayi bwo mu mutwe bwari hejuru cyane ubwari bwo kugenda bwari kuri 70% ubwari bwo mu mutwe cyane cyane mu nzu kagaragaye mu biyobyabwenge inzoga n'ibindi abari hagati hakaba hari n'abari hagati y'imyaka 20 na 39 nabo ihungabana ryari hejuru ndetse byari hejuru cyane n'abari munsi y'imyaka 19 buri munsi icyo kigo kikaba cyakiraga abarwayi 250 bagaragaza ihungabana n'ibindi bikomere batewe n'amateka na Jenoside yakorewe ibibazo kandi bifitanye ibibazo tuvuga bifitanye isano n'imibare y'abahamwe n'icyaha cya Jenoside yakorewe Abatutsi kuko byagaragaye mu isozwa ry'imanza mu nkiko Gacaca uburyo abahamwe n'icyo cyaha bagera kuri 1,000,000 hafi na 700,000 imibare rero igaragaza ko no mu ndangagaciro z'umuco nyarwanda ndetse n'imyemerere ayo ni agaciro kubaho kubaha ubuzima bwawe n'ubw'abandi yatatu kigero cyo hejuru muri Jenoside yakorewe Abatutsi bigaragaza ko nubwo Jenoside yarangiye aya mateka yo aracyahari uburemere rero icyo kibazo ibikomere bisobanurwa n'uburemere bw'icyateye ibyo bikomere ariyo Jenoside yakorewe Abatutsi basobanura ko Jenoside irenze urupfu rusanzwe by'umwihariko Jenoside yakorewe Abatutsi yagize umwihariko ushingiye ku isano hagati y'uwica n'uwicwa wasanga ari umuturanyi inshuti ari umuvandimwe kuko batanze ubuhamya babitubwiye niho rero uburemere bw'ibikomere bushingiye mu rugendo rw'isanamitima guhuriza hamwe kwa leta amatorero amadini imiryango itari iya leta na kiliziya byafashije umuryango nyarwanda kongera kwiyubaka muri gahunda zihariye izo twabonye hano ariko hari na gahunda ya nyunganiramibanire na gahunda nyunganiramibereho babitumiye isaramitima yari ugufasha abantu kubaho ubuzima bwabo bwa buri munsi iyi gahunda rero ikaba iri no mu turere twose kuko minisiteri ifatanya n'imiryango itandukanye harimo na komisiyo ishinzwe ya kiliziya gatolika yashinzwe ubutabera n'amahoro ku buryo ubu mu turere twose abafatanyabikorwa barimo barahagarara bakorera iki gikorwa cyo kumva ubukomere n'izi gahunda z'isanamitima nubwo hari byinshi byakozwe haracyari urugendo rwo kubaka ubumwe n'ubudaheranwa bw'abanyarwanda kuko hari abagihemera ingengabitekerezo ya Jenoside haba mu rwanda mu karere u rwanda rurimo urugero n'urwo mu baturanyi ndetse no ku isi hari kandi abataratera intambwe
ubiyunge nabo bahemukire cyangwa n'ababahemukiye nk'uko umuyobozi uri hano mu cyerekezo gishya rero cya Leta y'u Rwanda imbaraga zigomba gushyirwa mu bumwe n'ubudaheranwa kuko ubumwe n'ubudaheranwa n'ubwiyunge byuzuzanye gukomeza umurongo twahisemo w'ubumwe akwiye gushyirwa imbaraga ukugira uburyo uhuriweho bwo kubaka imibanire myiza mu muryango nyarwanda kureba umuntu mu buryo buzuye bwagutse mu kumwomora ibikomere no mu mibereho ye ya buri munsi abanyarwanda bakarebwa bose muri rusange abakuru n'abato ariko cyane cyane akibandwa kuganira hagati y'abato n'abakuru mu mahuriro ry'umuryango ababyeyi bakabwiza abana kuri ku mateka yacu kuko kimwe mu gitera ibikomere kugoreka amateka abana rero babyuka bakamenya amateka kuko byabafasha kugira ejo heza nk'uko rero kubaho k'umuntu ari umushinga w'imana ni ngombwa ko inyigisho zitangirwa mu madini amatorero na kiliziya zuzuzanya indangagaciro zubaka umuryango nyarwanda zikwiye kandi kugaruka ku mateka y'u rwanda by'umwihariko kuri jenoside yakorewe abatutsi no ku bibazo u rwanda ruhura nabyo hakaba no kubishakira ibisubizo nubwo imiryango ishingiye imyemerere dusangamo abakoze jenoside abarebeye n'abagoreka amateka bapfobya jenoside harimo ibyiringiro kuko ku rundi ruhande mu miryango ishingiye ku myemerere no mu makiliziya dusangamo abarinzi b'igihango baharaniye kurinda igihango cy'umunyarwanda bamwe bakahasiga ubuzima bwabo ni urugero rwiza rero rukwiye gukurikiza abayobozi kandi n'imiryango mu nzego zitandukanye imiryango ishingiye ku myemerere bakwiye kuba intangarugero bakaba bambaye neza bandemera kuko nibo bayobozi icyo kimwe n'abandi bayobozi bakwiye abakirisitu n'abandi bakwiye abayobozi bakwiye kubera kugira ngo bize ikigo mushoje rero uyu munsi ni igikorwa cy'indashyikirwa kandi usaba imbabazi agomba kubikora kuko bimuvuye ku mutima kandi agatandukana koko n'ikibi urugendo rw'isaramutima rw'isaramutima mu buzima uyu munsi ntabwo mushoje ahubwo rurakomeza rugamije imibanire myiza no komorana ibikomere soza rero ni urugero rushimira kiliziya gatolika n'abayobozi bayo kubera rukomeye bagize gusana no kubaka umuryango nyarwanda nyuma jenoside yakorewe abatutsi mbere umwe perezida w'abanyarwanda ishinga mbonerahugu ikaba ibizeza ubufatanye n'urubyiruko murakoze cyane.